Johnny Nkimana ibyikorera. Yego. Johnny Nkimana ibyikorera sinavuga ko sinamenye uko bampisemo nyine nk'ibintu by'Imana ni nk'iby'Imana yikorera. Icyo dukora ni ugukuraho aya mahembe yazo ubundi tukazishyingura. Zira? Zirashyingurwa. Sebukayi ugize ngo iki? Zirashyingurwa. Zirashyingurwa izi ngizi. Izi nyambo zirashyingurwa. Zikaba mu rwiyamirime n'abahiza bitaga shebuja w'impanzi rwema rudahunikira zihiga impanzi nyamibwa zihinduye guta. Ntikaruruke ngo bimire ntikubane zotumuga. Ntibayirere ngo bahumbye ingohe muri mpanzi wa mpambara impanzi idakangura ubwo imirire. N'urwo rugo rwahangayika rukamirwa ikaruhaza umuhondo. Dufate nk'imbyeyi imwe muri izi ngizi. Hamagara imbyeyi imwe turebe. Imbyeyi imwe? Yego. Shozami. Shozami. Şozami. Hop. Go. Hop. Go. İş. Oo. Şozami. İş. Birakubenye rwose. Go. Eh, uyarayibwiye ngo ihagararira hagara. Aha ni mu Rukari mu rugo rw'umwami Yuhi wa gatanu Musinga muri byinshi byaharangaga rero ingoma yogeye TV yashimye kubagezaho uyu munsi ni urugo rw'inyambo mubona tugiye kugeraho muri aka kanya ngende rukiza ngabo shami nkabanje rero kugira ngo turebe iby'inyambo zahangaha mu Rukari twabanje ikambere hanyuma tujya muri za Kagondo tubona inzu y'inzoga tubona inzu y'amata ariko noneho ntitwagenda tutarebye ingishwa cyangwa se inyambo inka zakamirwaga umwami inyambo zitabiraga ibirori bitandukanye byabaga hangaha mu Rukari ku Karubanda hanyuma rero nimureke dutemberane namwe dutemberane n'ingoma yogeye TV tugere mu rugo rw'inyambo ahangaha mu Rukari harimo abari buzi tuvugire harimo amateka yazo mukomeze mumperekeze muri urugendo hanyuma namwe mukomeze muryoherwe n'amateka yacu ntimwibagirwe gukanda kuri subscribe mukande kuri iyo nzogera mukande kuri share kugira ngo ibiganiro byacu bibonwe n'abantu benshi ntimukangwe n'uwo muriri cyangwa se n'uwo murishyo w'ingoma urimo kuvugira hirya nuko mu Rukari hagombaga kuvugira umurishyo byanze bikunze akaba ari ibyaharanze rero ubu ngubu bikaba bikiharanga kamere yacu gature karande ikaba idakwiye gucika gutyo kuko twaje kubona ko n'ibindi bihugu biryoherwa no gucuruza umuco wabyo umuco icyambere abatuye igihugu bakawumenya bakamenya amateka ariko nanone tukareba ngo umuco w'abaturage ubatunze ute nibyo turiho muri iki kinyejana niko ikinyejana giteye umuco ukwiye gutunga banyirawo nimumperekeze rero tujye mu rugo rw'inyambo Dore ngo ziranyicira amasozanya kugwira nkazibira amazi mwiri Zirawunda amazi nkabunda umuhondo zirankubita ibizuru nkazikubita ibizinzo wangeriwe Gwega ngwino twigenda gendere twigira iyo babundangi Kwa nyamugabe inka rwamagaju kwa nyamusasira impoga zizikarambye Gwezi sasira umukenye naho umukeri urazihanda bangeriwe Umwana yanze gukamirwa mu rutoke gwidatonyangirwa n'amakaka migahinda nyamagaju kana barare abaye imitari Umva yanze no gukamirwa inyuma y'ikiraro ngo jo batazayitikira arashyamba
Mwega kuvuga inkano kwibanza kutibanza bitera amazina Umva nkunda nyankundi sabya mabondo nkundi jijiji mazijora gahinda nyirurugwa gahimbarwa Umva nkundi azabira ziri kwiriba za kinyana zazo maza batabizi bikababera ubugiro Umva shinga intege dushingure musanzire wa rusengwa dore ijoro riraguye Bindende Erega ziri mindende yabyaye indemera indemesha mugabo y'igikundiro turayisangana Umva nkwigime nkwinginge nk'umubyeyi w'inginga ibibondo nka ruhogo y'ingingira ijana mu ijoro rimwe ryanze gutandukana Zikaba rugori rwera imbere ya Marizi ya Rusarisha mu Rwanda irimo ikaba umurenzi bukwanamiza ntigitwara impeta urubangwa igatwara imyambi zirakugana Zikaba ingera itarabacama ntiyivogerwa n'amacubiri ivuka mu rukore rwa Nyempatsi Imana yayigize impaka bose nyita impaka barasi y'ikirego ikagenda n'ishyo mu ngambo ikagira ingendo y'inyarubuga ikaba ngombwa ya rubanda ngerera ubwo abatayizi ngo iragenda n'igikubwe ntinubwo igenda n'igikubwe nta gikuba gicitse ahubwo n'intambwe z'ubukaka ubukwerere yarabubyirukanye nibwo bayihitanye Nyanza mu rukari ijya kumurikirwa inyambi y'amagana ya Giteza Bayiriba ngo ni rugomba mbogo n'ingwa yirabye mu ngondo ikaba umurenzi mu kwanamiza n'intera mu buranga ya rubibi ya rutira umaze ababishinde ku indongozi ya rwanga bwo ubwo abatayizi ngo iragenda n'igikubwe ntinubwo igenda n'igikubwe nta gikuba gicitse ahubwo n'intambwe z'ubukaka ubukwerere yarabubyirukanye zikaba mu rwiyamira imena n'abahize bitaga shebuja w'impanzi rwema rudahunikira zihiga imanzi nyamibwa zihinduye guta ntikaruruke ngo bimire ntikubane zotumuga ntibayirere ngo bahumbye ingohe murima mpanzi wa mpambara impanzi idakangura ubwo imirire n'urwo rugo rwahangayika rukamirwa ikaruhaza umuhondo ubwo abashira bashakama bari barindiye ku nkiko bagitegereje iyo nkubiri bumva inkongi iravuze ati banza ari wa mutindi wahungiwe n'igikaka zikabamo ingeri yo mu marebe ya marambi mwari mu banjo yanga ikibe n'ingabo zicyugurura amarebe ibibanza semara ruti rutaga isake kubikana wari wigize igiharumba yamushinyaguriye mu maso ya rubanda aha nshuti bakunzi b'ingoma yo Geye TV rero Naha ngaha turi mu rukari turi mu rugo rw'inyambo mwazibonye n'abatesi bigendera urabona abana bacu baryoherwa cyane no kuza bakazitemberamo zikabaryohera ngirango murabona ko ari inka nziza inka zimenyereye abantu ndetse abazizi neza rwose bazigereranyaga n'abantu nshuti bakunzi bacu rero mukomeze muryoherwe n'ibiganiro byacu ngirango murabona ko umuco wacu ari mwiza Umuco wacu nta kusa umuco wacu nuwo kurebwa n'umuco wacu nuwo gukundwa nuwo gukundwa akaza abantu benshi cyane bari muri za diaspora abana bacu bahirya no hino bashobora kuba batazi ko umuntu ashobora kuza ngo akundwe n'inka bigeze aha ngaha nk'uko muyireba ntacyo nayihaye ariko imukunde imurebe neza baganire base n'abaganira ndi numutahira wazo ahangaha uraho neza uraho muraho amahoro n'amahoro cyane nagira ngo wibwira abatwumva rero cyane nitwa nyirikombe ry'abashe bandi twasebuka yera legacy nkaba nyirikombe ry'abarashe nyirishema ry'abasore ndi gikore mu bahunga abahungu bankunda aho rukomeye ndi mwene rukaza myambaho nabyirukiye Nyanza mu Nyambo sinarobanuye inyuma ndi barushita mugabo ndurwanya amashara n'umushongore wishe mu bisha namusha aho ndagiye inka bitaga imbungira mihigo n'uwagize ngo aravuga muvuza urutete n'iryo atabaye nari muterana ndi ryamutugaye ndi gikore ndi cyarwa ha mu mugabo utarahamye urugo ntari ricyicaro kirazira ndi ndohera ku muvumba ndi yaruhanya nihaye rugondo ziri ku murongo ni hagacuma ku mutukura abakobwa basigana ku gasiga umuhungu mutima mbana uraje kumuheta ubwo na urashishije inzovu y'amaboko igera ku butaka imaze kuba intumbi mu ntore barandi batura muhungu ni rubungira ntamba nyiricubo yari kigeme nari kuye mu ntagarari ntanga kuraka nkaba ikima ngo zitahe sindi ikima ngo zisibe ndi isukumira rugamba ndi ya rugiro rw'inyambo guma uzi kwivuga urivuze rwose pe nanjye nkabarukiza ngabo rwabigaruka n'inkindu rwangaramba utagarambira urugamba nka rubanda rwigize inkanizi nkabarusohoka ntatinya twateye igihugu cy'umuhinza reka turekera ducukiriza aho ngaho ritarenga tucyanamije none sebukayi ndakumva kugira ngo umuntu agire inka imenye iritya umuntu azayifateho atya nta kibazo afite nayo nta kibazo ifite ibi bintu ubu buhanga buturuka kuki ubuhanga buturuka ko tuba twazitoje zikamenyera abantu kandi kuko zihorana n'abantu zihorana n'abantu none se ibi zitoza
murazitoza cyane kugira ngo umuntu atoze inka bigenda bite umuntu ahera kuki kugira umuntu atoze inka ayihera ikibyara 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 akayihamagara ayiha inyana yayo ikitaba akayitoza ariko kuntu inkitora ukanayihamagara ikanitaba ikavumera yego None se abantu hari igihe bashobora kujya imbizi cyangwa se bakajya impaka bakavuga batari koko ziriya nka ziriya ni inyambo za kera koko hari aho bifitanye ibisanira cyangwa n'iz'ubu ngubu wenda ntaho bihuriye n'iza kera kubera ko inzu twagiyeho baravugaga bati uku ni ugucishiriza ariko birasa neza n'izo Musinga yari yubatse n'ingoro ya Musinga ariko izi nyambo zo hari aho zihuriye n'inyambo zo hambere izi nyambo ni inyambo zo hambere koko se ntabwo ari ugucishiriza ni inyambo zo hambere zo kwa Musinga zitandukaniye he haba mu mico cyangwa se no mu buryo bw'imiremekere n'inka zisanzwe iho bitandukanye n'inka zisanzwe Inka zisanzwe ntago zigira amahembe maremare. Ariko inyambo murazira wa amahembe yazo, murazira uko zitozwa, murazira uko zumva, ariko inka zisanzwe ntago zumva nk'izi nawe urabyibonera. Yego. Zirumva. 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 Uranazihamagara zikitaba. Yego. Cyane. Hanyuma nabonyemo ipfizi. Nayo buri ifite imico myiza nayo umuntu yayegera. Yayegera rwose n'ikimenyimenyi. Rekanye kwigiriza hino uyirebe cyangwa uyegere kwireba nabi oya ntabwo ireba nabi nimorore niko imfizi zikanura yego ariko umugabo ntagukwirira nk'umugore koko ubu ngo bingi nayo nayegere ibintu yegere rwose uyikoreho urasanga mukunga iyi se ko ije nsanga reka negere umugabo wawe n'urukumbuzi ubu nuko nguko pe iyi ngiyi nayo cyane rwose nta munabi nta mushiha nta mwaga bakareka hanyuma rero nk'iyi ngiyi imaze igihe kingana iki iyi ngiyi imaze imyaka 7 imyaka 7 ubundi mu buryo bw'imibereho yazo ishobora kumara imyaka ingahe 25 25 cyane hanyuma rero ibiryo byazo umuntu abigereranyije n'iby'inka zisanzwe zo zirya ikizi nk'iki izi nka zinywa amazi asanzwe asanzwe zikarisha n'urubingo urubingo rusanzwe urubingo rusanzwe zikanarisha ibyatsi bisanzwe nta sondori ntaki nta sondori reka ibyatsi bisanzwe by'umwimerere mise numva amata yazo hanyuma se amata yazo ndashaka kuvuga umukamo umukamo wazo umeze ute umukamo se umukamo ni ibisanzwe ni inka z'inyarwanda ntabwo zikamwa nk'inzungu usubiye ko umuco wa kinyarwanda bura nta nubara umukamo amata yose yego aba ari amata nibyo rwanda make yaba menshi yego ari amata hanyuma rero reka tugere ku izi nyambo nk'igi zitya ikivira ku isi nk'uko natwe tuzahivaho bigenda bite icyo dukora ni ugukura aya amahembe yazo ubundi tukazishyingura zira zirashyingurwa sebukayi ugize nk'iki zirashyingurwa zirashyingurwa izi ngizi izi nyambo zirashyingurwa none se ko mbona nta nyana nyinshi zirimo ubundi iyi ngiyi niyo yimyira icyo ryose cyane ni izimya inyana nyinshi zimwe ziri mu ruhongore izindi turazigishisha yego hanyuma rero iyo abantu bageze ahangaha mu rukari bakaza gusura izi nka z'inyambo ubundi batangazwa n'iki mbwira ikintu rwose kibatangaza batangazwa n'ubwiza bwazo bagatangazwa n'uko zumva n'uko zatojwe ngira ngo ibona nk'inka zitatojwe ntabwo yihagarara mu mahembe nk'uko nguko itarakwica yego cyase ngo ujye kuyegera itarakubona mu ibuhunge yego Ariko urabona rero ko izi ngizi zatojwe ikinyabupfura hari noneho urabona ko zitandukanye n'inka z'inyarwanda amahembe yazo yego n'umubyimba wazo hanyuma mu buryo bwo kwizihirwa urabona ko kera zajyanwaga mu birori bakazitaka bakazambika imitako zikajya mu biro izi ngizi hari icyo zibiziho cyane n'izi ngizi uri kubona zambaye ubona ko zambaye ngira ngo zose urazibona ko zambaye yego no mu birori niko zijyamo yego ziragenda zigakimbagira zigakimbagira haba mu bageni zikajya zikajyamo haba mu matete zikajya zikajyamo abantu bakifotoza
nta kibazo ariko nk'ubu ngubu nk'iyi ngiyi urabona ni ikimenyerezi wenda imenyereye abantu ariko nk'ubu ngubu ntiyantandukanya nawe ubu weho nizikuzi cyane yaho zadutandukanyiriza nuko gena yihamagara ikumva ikitaba ubu wayihamagara ikumva ikitaba shobora kuzihamagara zikumva zikitaba zikazamuka ariko we kuko zitaba zikumenyereye buri yose ifite izina cyangwa zihamagarira rimwe nk'igikumba zikaza oya buri nk'ifite izina ryayo reka ngiyo ngiyo izina ryayo ni iyihe imfizi yitwa rugwiza nk'anyundi icura mu gicuku imfizi yivuganishema n'abayishegeye bagakeza ubukombe ubwo ushobora kuvuga ikivugo cyayo ukabona iraje ikanihira sinakubwira imfizi irarohera ariko imbyezo ziritaba imfizi irarohera none se dufate nk'imbyeyi imwe muri izi ngizi hamagara imbyeyi imwe turebe imbyeyi imwe yego shozami Go. Go. Ish. Oh. Show them here. Ish. Irakumenyere rwose. Eh, uyarayibwiye ngo ihagararira hagarara. Eh. Eh. Garuka hano turi. Yitwa ishoza mihigo. Iyo yitwa ishoza mihigo. Eh. Aha. Abakunzi bacu yo murabona ko inka zirumva ntihazagira ukubwira ngo inka ni igisima ngo cyangwa se ngo bya bindi tubona muri za filime wa mu mahanga iyo ngiyo ngo bavuge ngo hari ibyo abantu baturushaga murabona ko umuco wacu wari ukize uhereye mbere abasekuruza bacu bari bazi kuganira n'ibidukikije n'ibibakikije bakamenya kuganira n'amatungo yabo nta kintu urebye abantu baturushaga hanyuma urebye nka nk'uburyo bwo kubaho kwazo indwara zizifata byo bimeze bite kurabona inka zina z'ubu ngubu z'inzungu zirandura cyane umuntu yicarana imiti izingizi zo zimeze bimeze bite ko ndeba n'ubundi aho ziba ari nkaho zakagombye kurara nta kidasanzwe aho bitandukaniye izi nka z'inyarwanda z'inyambo zitarukaye n'inzungu cyane kuko zo n'umwimerere n'umwimerere ni nka z'umwimerere naho zirazi inzungu usanga bazipirata ugasanga zimwe ziravuka ku ntanga ariko izi ngizi nta ntanga duteza urabona ko zifite imfizi imfizi yazo ni nka z'umwimerere rero zikomeye zishobora kurwanya ubuzima bubi zishobora kurwanya amapfa ubu urashaka kuvuga ko izi nka zihangana nk'izi nyarwanda tuzi n'ubundi cyane zitarukanye na zirazi inzungu hanyuma rero iyo habayeho nk'ibirori bituma wenda ziva nk'aha ngaha mu rukari zikajya kure bigenda bite mu zijyana mute iyo zigiye biterwa ari nk'ikigali zishobora kugera nko mu modoka cyangwa ibutare zigiye mu minsi mikuru nko muri egisipo yego ariko iyo ahantu hafi turazijyana n'amaguru muzijyana n'amaguru turazirongora zikagerayo muri make ni iki mutekereza ku byerekeranye n'umuco wacu ubworozi bwa kinyarwanda iyo murebye nk'izi nka n'uburyo mubana nazo mubitekereza na yahe marangamutima baze abazamuka ubundi iyo ubana n'izi nka bavumva nta zindi nka wazabamo kandi nanone bavumva nta zindi nka wakunda nk'uko ukunda izi nka z'inyambo ni ukuri cyane nk'iyi babaye ubundi uko muzirimo biba ari ibyishimo bavumva ntabwo ushobora kugira umubabaro wumva nta kibazo urakina nk'iyi babaye amarangamutima yawe azamuka ni nk'ayahe iyi babaye nawe birakubabaza cyane ese ubundi reka tujye ku mibereho yawe isanzwe hari agasanira cyangwa se imizi ufite mu bashumba bariya ba kera cyangwa bisi ba kera kugira ngo ujye gutora uyu mwuga wo kuza kubana n'izi nka no kuzihamagara mu bihamagazo byazo cyane ubavukamo uvuka kwanye mu bisi uvuka mu bisi ubwo ni ukuvuga ko ibikubaho ari karande bigutemba mu maraso cyane ntabwo ari ibintu mba ninginga cyangwa se mba nshakisha ni ukuri baguhisemo bate wigaragaje ute uko bampisemo habaye amarushanwa habaye gutoranywa byagenze bite ibyo ni nk'imana ibyikorera yego ibyo ni nk'imana ibyikorera sinavuga ko sinamenya uko bampisemo nyine nk'ibintu by'imana ni nk'iby'imana yikorera reka rero niba ntacyo bigutwaye niba waha mugenzi wawe uriya cyangwa se niba ari we wakomeza uducukishiriza ikiganiro uvuga ihamba n'izina ry'inka kugira ngo dukomeze turyoherwe n'uru rukari
nakamera mugenzi wanje ntacyo ndaza kumwakira. Eh, yego. Nere kumunigana ijambo. Yego. Icyane rwose akiruze kumwakira uko bishaka. Dore kwari ikere kandi kaba n'icyanjye mu Rwanda rwa gasap. Hege walala dururya rujo mpunzi rw'inka ya mpabuka. Iriyiringingirija na mu ijoro rijya gutandukana. Umva reka nyamunini igenda muri magazinde rugori rweri ni mu nyambo. Ntwari Ntwari twari ijoro kwijanja rya kwanga gukikanga gusinzi. Ntwari twanye ubumana ku ishyamba n'ihogo rwa nkungi. Nkungu n'inkumburwa ziranga n'icyanga kwe ziri mu nge. Nkundira ngabo erega ngabo yanze uruhimbi mu ruhinga rwa kinihira. Ngabo yanze abadutira batongora ngo ntibarwubaka. Gabayica bagomereri karamya bagabikaremereza n'abari ku ruhimbi. Iyo yanze kwabuga yanze ikinyebu yanze imirambi ariko naco ko inkongoro zo kwa mugaga zirahava. Ndahongomirwa wehe zirimo indahongomirwa y'abaganwa baganda zikukanye amagana n'abagabo ivuganira imigwe n'umubere birayi ntara zibereye guhamirita. Timudahamagazi bahabwa ingoma nziza bayihamagaje muri shinduri ivugije bemera mihigo mu rutugu ibitugu n'iby'isenga mihigo. Ngurayoni n'uruvubu rwivugiye ku muvumba ruvuze ikabyara imivanda ruhogo rwose nzajya ikabyara inkanguro. Ubwo naraye nyiragiye akavuma mu gitondo nyishora akavuguto nimugoroba impazi ikivuguto. Nibwo yabyariye akanyana bitaga inkerereza abanyakazi umukobwa wayibonye mu gitondo nimugoroba aza kuyitashya ngo isake yabyawe na rusengo rwa muvunyi. Ngo intababari urwara naho urwamo rw'inka rwo rurayagwa wangeri. Umva bambariye bambeshya ngo inzira ijya inkanda ngo irazihana. Umva nararigenze na rutebeza mbuga nararigenze na ruzimiza mbuga nasanze nta nzira ihanda umugenzi kirazira. Bwira rudasumbwa n'ikibumbiri kibunda cyaramutse yitwaje impirimba mugabo. Umva arayikubise urushunzi mu nkongoro bazimungu yimuka mu gisaba imbeho ishira mu myugariro. Urakaza neza nyana ya rumara gishika rwa mugabo. Tarama ziranyicira amaso zanya kugwira nkazibira amazi mwiri. Umva zirabunda amazi nkabunda umuhondo zirankubita ibizuru nkazikubita ibizinzo wangeri we. Ngeri we erega ikivuya kigize intabire maze ingeri yamagira hejuru nk'imvura yamagira ku gicu. Ndayikumbura sisinzire bigasa nk'imvura ikumbuye u Rwanda. Ngarayanze gukamirwa mu rutoke ngo idatonyangirwa n'amakakama igahinda nyamagaca kandi amabere yabaye imitari. Umva yanze no gukamirwa inyuma y'ikiraro ngo ejo batazayita ikirarashyamba. Hazaza urebesha karya Rwanda nzakuhangurira kuhangurira inka biruta kwicara gutunga impfizi bitera ubugabo. Tumva yaga mpfizi ntukarara isumba gicuba ntugacuhangara gicanira cy'inka ntugasinzira. Zirimo igikwerere cy'umukondo muremure umukobwa wazikwe ntakurigiza abo kwibero kirazira. Ahora acunda amata. Hazaza urebe indende indende rwa muniya rwa mama rintana ryibyaye mpabuka. Zirimo ishongora yanze gushoka n'inkamati nka zaragiye abagapfa. Umva raga ruvubu yivugiye ku muvumba ruvuze habyara imivanda bugenyura amagaca. Tizere icyo kigeze mu mugabo hari imbuga zikigera ku mpuruza ruzabiza mpunzi ishoka z'amahigo y'ingoga.
iramutse ikangura ikagira urwego muri zo tugenduri yavugira urwego kugira abanyekumva ntibayivuge bakayita umwana urukuri harimo umutaka n'urwego rikarutaka irutotsa mu nyirigogo ukanteze mu nyihanda rugabane cyumika moto n'imbaraga impaga ikarembera tugwe kamuje kandi rimbavuze gakuka rimpagava rugira akabura uko yitaza rubunga ikumva ukamara ukikanjira rwo mu nzira yajya kuzeze bakomeye tinabasha burutemenye ngo bazarutanya mu nzigora mutwingere n'amaremba y'urukambura bahuguje kwiremera akabahe n'ugeza agateraza baha mukene makamba ahura binijuru zikama mugabo here mugazi kigera ku mpuru za ruzabiza mpundi nshogoza mihigo y'inkoni iramutsinga ngo ikagira urwego muri zo tuga ndi uri yavugira ubuguru ibwo kugira ngo nyikumva ntibayivuge bakayita umwana urukore harimo umutaka n'urugo rugo rikarutaka irutotsa mu nyirigo ukanaheze mu nyihana rwabona cyumi kamuhotera n'imbaraga impaga ikarembera tuga kamuje kandi rimba zigakuka rimpagava rugira akabura uko yitaza urubunga ikamva ukamara ukikanjira rwo mu nzira yajya kuzeza bakamera tinabasha burutemenye ngo bazarutanya mu nzigora mutwigere n'amaremba y'urukambura bahugaje kwiremera akabahe n'ugenda agatereza baha mukene makamba ahura minijuru zikaba bigera itarabacamo ntigimogerwa n'amacumi rivuka mu rukore rwa nyempatsi imana yayigize impaka bose nyita impaka barasi y'ikirere ikagenda nishya mu ngambo ikagira ingendo y'inyarubuga ikaba ngombwa ya rubandangiro nibwo yagiye guhashya abanyamahari n'abanyamahanga bariyombati ibanza ari wa mutindi wahungiwe n'igikaka nibwo ari mukubitiye mu ikubitiro ry'ubukombe n'uwamukurikira mukomeretsa n'uwari inyuma avuze ikobe yumva rukabundirahi ubwo bayihaye umwana iramwirerera bayihaye umwanzi iramwirerera bayiha ibyara bisa nk'ibyasi bayiha ibyambarwa nk'imiringa basanga irangwa n'umudende bayihitanye inyanza mu rukari nibwo yajya kumurikirwa inyambi nyamagana ya gitiswa bayiririmba ngo ni rugomba ngo ni ngo yirabye mu ngondo ikaba umurenzi mu kwanamiza n'intera mu buranga ya rubibi ya rutira umaze ababishinde ku indongozi ya rwangabwoba ubwo abatayizi ngo iragenda ari igikubwe atayizi ngo iragenda ari igikubwe ntirumbwe igenda ari igikubwe nta gikuba gicitse ahubwo ni intambwe z'ubukaka ubukwerere yarabubyirukanye ubwo bashira bashakamba bari barindiye ku nkiko bagitegereje iyo nkubiri bumva inkongi iravuze ati banza ari wa mutindi wahungiwe n'igikaka zikabamo ingeri yo mu marebe y'amarambi mwari mubanje yanga ikime n'ingabo zicyugurura amarembo iribanza sebaro rutira utanga isake kubika n'uwari wigize igihara arumva yamushinyaguriye mu maso ya rubanda ziragiwe na nyirikombe ry'abarashi nyirishema ry'abasore ndi igikwerere mu bahungu abahungu bankundaho rukomeye ndi mwene rukazamyambaho nabyirukiye inyanza mu nyambo sinarobanuye inyuma abarusha itavuga abandi urwanya amashara n'umushongore wishe mu mubisha na mushahuye ndagiye inka bitaga imbungiramihigo n'uwagize ngo aravuga muvuza urutete ubwo niryo yatawe nari muterana ndi irya mutuganye ndi igikwerere ndi icyarwaha mu mugabo utarahamye urugo ntaririra icyicaro kirazira haba ikiba ngo zitahese ndi ikiba ngo zisibe ndi isukumira rugamba ndi ya rugero rw'inyama tuti bakunzi b'ingoma yogeye TV ngibyo ibibera mu rukari ngibyo ibibera mu rugo rw'inyambo aho twasuye izi nyambo inka nziza inka zumva inka z'ibimenyerezi inka zimeze nk'abantu inka zifite imico myiza cyane reka rero mbake inkunga yanyu nanone mukande subscribe mukande share kandi mukande kuri iyo nzogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikomeza bibagereho ibiganiro byuje umuco ibiganiro byuje amateka y'u Rwanda kuko narabwiye kandi icyo ngicyo narakibarahiye rwose iyi televiziyo mureba ntabwo izajyaho ibindi bintu bishoboka byose bitari umuco nk'uyu bitari amateka nk'aya reka rero mbifurize gukomeza kunogerwa na gahunda zacu reka mbifurize gukomeza kunogerwa n'umuco wacu amateka yacu kandi ndayabaragije rwose kuko igihugu kibagiwe iyo kiva ntikimenya aho kiri nta nubwo kimenya aho kigana ngaha rero aho tuva aya niyo mateka yacu niyo yatwubatse uyu muco wacu niwo twubatse namwe mukomeze kunogerwa na gahunda zacu kandi mukomeze mujye mu Rwanda urwanda tugendaho n'urwanda rubagendaho kuko dufite uru Rwanda tugenda muri nguru ariko dufite n'urutugendaho kuko ntiwagenda ngo ujye mu yandi mahanga urute ni Rukiza Ngabo Shami mukomeze kunogerwa n'ibiganiro bya Ingoma Yogeye TV